inzoga, vino, divayi cyangwa se byeri. Ese kunywa inzoga ni icyaha? Kunywa vino ni icyaha? Divayi Yesu yaba yarakoze ikana yigarira ya ni inzoga? Ibi bihura bite n'abakristo muri iki gihe? Kusanga imanza ari nyinshi, batabashumba bibwota amasimbi basoma umuvinyo, abandi bati nuko hakonja cyane, naho abandi bati icecekere babashaka ko abanyafurika tutumva icyo kinovera, abandi bati nzayinywa sinjye wabwiye Imana ngo iremo urutoke, amasaka n'inzabibu ndetse n'imikeri, sibwo vini baye impaka? Tuguhaye ikaze we wahisemo gukurikira Sobanukirwa uyu munsi kuri Metanoia TVR. Muri iki cyegeranyo tugiye kubagezaho ubushakashatsi bwimbitse ku bwerekeye inzoga na vino, kuva mu isezerano rya kera n'isezerano rishya. Twifashishije kandi n'inyandiko z'abahanga nka Tony Evans, Max Lucado, apologeticpress.org na Bibiliya imigabane yombi. Muri kumwe na Jean Dominique. Ni iki isezerano rya kera ryigisha ku bijyanye n'inzoga? Mbere ya byose dukeneye kumenya ijambo ry'Igiheburayo rivuga vino ariryo yayin, rikoreshwa inshuro 137 na tihosh, rikoreshwa inshuro 40, kandi ubusanzwe rivuga vino iva mu nzabibu, divayi ikoreshwa ku binyobwa bisembuye ndetse n'ibidasembuye. None ni ikihe gisobanuro nyacyo aho rikoreshwa hose muri Bibiliya? Inshuro nyinshi vino riba rivuga inzabibu. Urugero ni muri Yesaya gice cya 65 no 8 hatangira havuga hati nk'uko iseri ry'inzabibu riva mu mutobe. Biba vino mu gihe yenzwe mu nzabibu cyangwa rikiri iseri ry'inzabibu. Bityo ntibishoboka kwanzura ko hano bavuze vino y'inzoga cyangwa vino y'imbuto. Gusa ahantu hose havugwa vino muri Bibiliya usanga bigendanye no kwamagana ubusinzi, kandi hakanagaragazwa n'ingaruka zabwo ndetse zangiza cyane. Divayi iri mu bwoko bw'amaturo aturwa Uwiteka. Tubisanga mu gitabo cyo kubara gice cya 15:5. Igitabo cyo kuva gice cya 29:40. Gutegekwa kwa kabiri gice cya 32:37 kugeza kwa 38. Gitabo cya Ezira gice cya 6 kuva ku 8 kugera ku 10. Igitabo cy'Abalewi gice cya 23:12 kugeza no ku 13. Tubisanga no mu gitabo cyo kubara gice cya 28:14. Ndetse tubisanga mu gitabo cya mbere cya Samweli gice cya 1:34. Iyi mirongo yose ivuga vino isanzwe cyangwa ishyirwa mu maturo aturwa Uwiteka. Turabona ko vino nayo yari umugabane umwe wa 1/10. Ndetse washoboraga gutanga 1/10 mu ngano zawe, hanyuma ukanatanga 1/10 no muri vino yawe. Bivuze ko byari bigize umuco w'Abisiraheli, bakundaga vino. Divayi cyangwa se vino yari ikimenyetso cy'umugisha mu gihe cya kera. Tubisanga mu gitabo cy'Itangiriro gice cya 27:28. Nuko Imana iguhe ku kime kiva mu ijuru no ku mwero w'ubutaka n'imyaka y'impeke nyinshi na vino nyinshi. Tubisanga kandi no gutegekwa kwa kabiri gice cya 33:28, naho hagira hati kandi Abisiraheli baba amahoro, isoko ya Yakobo ibukwayo mu gihugu cya vino n'imyaka y'impeke, ijuru ryacyo ritondesha ikime. Sibyo kandi kuko tubisanga no mu gitabo cy'umuhanuzi Yoweli gice cya 2:19, naho havuga hati nuko Uwiteka asubiza ubwoko bwe ati dore ngiye kuboherereza ingano na vino n'amavuta ya Elayo bibahaze,
kandi sinzongera kubakoza isoni muri abo banyamahanga. Biri kandi no mu gitabo cy'imigani igice cya gatatu umurongo wa cyenda kugera ku wa cumi. Wubahisha Uwiteka ubutunzi bwawe n'umuganura w'ibyo wunguka byose, nibwo ibigega byawe bizuzuzwa kandi imivure yawe igasendera imitobe cyangwa se vino. Ndetse hari n'ibindi byanditswe nka Yoweli igice cya kabiri umurongo wa 22 kugera ku 24, Yoweli igice cya gatatu umurongo wa 18, Amosi igice cya 9 n'umurongo wa 16 kugera ku wa 14. Kandi hariho imirongo myinshi yerekana ko vino yari ikimenyetso cy'umugisha w'Imana. Mu isezerano rya kera kunywa vino byari byemewe ndetse no kuyinywera imbere y'Imana. Turabisanga mu gitabo cyo gutegeka wa kabiri igice cya 14 n'umurongo wa 26 havuga hati: uziguremo icyo ushaka cyose, inka cyangwa intama cyangwa vino cyangwa igisindisha cyangwa ikindi cyose umutima wawe ushaka, ubisangire nabo mu rugo rwawe aho hantu imbere y'Uwiteka Imana yawe mwishimane. Aha rero abantu bari bemerewe gukoresha vino mu birori, ndetse n'Imana yabaga yiteze ko bayitura amaturo n'icyacumi birimo vino. Yewe ndetse tubona ko kubura kwa vino cyari ikimenyetso cy'umujinya w'Imana ku Bisirayeli, nk'uko tubibona muri Yesaya igice cya 24 n'umurongo wa 7. Vino yihira irarira, uruzayibu rurarabye, ab'imitima iguwe neza bose barasuhuza umutima. No muri Yeremiya igice cya 48 murongo wa 33, kwishima n'umunezero byakuwe mu murima urumbuka no mu gihugu cy'Imowabu. Natumye vino ibura mu mivure, nta uzenga sakuza kandi naho basakuza ntiruzabura urusaku rw'impundu. Ibindi byanditswe ni nko gutegeka kwa kabiri igice cya 28 murongo wa 38 kugera kwa 51, Yesaya 24 murongo wa 7 kugera ku wa 9, Yoweli igice cya 1 n'umurongo wa 10, Hagayi igice cya 2 n'umurongo wa 14 kugera ku wa 16. Ubimenya neza yisomye isezerano rya kera. Ingaruka z'abantu bakiranirwa nuko baburaga umunezero, bakabura ingano, kandi ntibari kugira vino mu masezerano Imana yari yaragiranye nabo. Mu isezerano rya kera vino yakoreshwaga nk'amazi y'ubu. Uno munsi iyo winjiye nko mu birori, mu manama asobanutse, mu maresitora, ni ikihe kinyobwa cyiza bakuzanira? Nta kindi kitari amazi ya Nile cyangwa inyange. Nyamara muri iyo minsi kinyobwa gisanzwe cyari vino, kuko amazi ashobora kuba yari yanduye, ntabwo yari meza nk'uno munsi. Urugero turarubona mu itangiriro igice cya 14 n'umurongo wa 18. Haragira hati: kandi Melikisedeki umwami w'i Salemu azana imitsima na vino, wari umutambyi w'Imana isumba byose. Tubisanga no mu bacamanza igice cya 19 n'umurongo wa 19. Haravuga ngo: ariko dufite inganagano n'ibyo kurya by'indogobe zacu, kandi hariho imitsima na vino byo kumpazanya n'umuja wawe n'umuhungu uri hamwe n'abagaragu bawe, ntacyo dukennye. Nta mazi yigeze avugwa nk'amazi yo kunywa hano, ntabwo yari meza nk'uko bimeze muri iki gihe. Reka turebe ibyo Pawulo yabwiye Timoteyo mu rwandiko rwa mbere. Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya 5 n'umurongo wa 23: uhereye none reka kunywa amazi gusa, ahubwo unywe vino nke ku bw'inda yawe kukurwaragura. Vino bayirenzaga ku ifunguro nk'uko iboneka mu itangiriro igice cya 27 n'umurongo wa 25. Aramubwira ati: wunyegereze nanjye ndye ku muhigo w'umwana wanjye kugira ngo nguheshe umugisha. Arawumwegereza ararya, amuzanira vino ashozaho. Isaka yariye inyama maze anywa na vino. Imigani igice cya 9 n'umurongo wa 2 nawo hakomeza habisobanura: abaga amaturo ye, akangaza vino ye, aringaniza n'ameza ye. Aha ni hahandi muri Bibiliya isezerano rya kera hongeye kuvugwa ko vino itera ibyishimo. Gitabo cy'abacamanza igice cya 9 n'umurongo wa 13 havuga hati:
umuzabibu urasubiza uti, mbese narekeshwa vino yanjye inezeza Imana n'abantu no kujya mpungabanira hirya no hino hejuru y'ibiti? Birumvikana uyu ni umugani w'umwe mu bahungu ba Gideyoni ku byerekeye gusimbura se ku ntebe y'ubucamanza bwa Isiraheli. Kandi muri uyu mugani umuzabibu uravuga ngo, nzareka gutanga vino n'ibyishimo ku Mana no ku bantu. Umubwiriza igice cya 9:7 nahakomeza hagira hati, igendere wirire ibyo kurya byawe wishimye, kandi winywere vino yawe n'umutima unezerewe, kuko Imana imaze kwemera imirimo yawe. Zaburi 104:15 no harabishimangira hati, na vino yishimisha imitima y'abantu ngo aboneranishe mu maso habo amavuta, kandi ngo umutsima uhe imitima y'abantu gukomera. Inyama, umutsima na vino byari ibiryo bisanzwe, ariko ndakwereka iby'isezerano rya kera rivuga. Kwirinda inzoga cyangwa se vino byakorwaga mu isezerano rya kera, ariko mu gihe runaka abatambyi bari bamwe muri abo ntibemererwaga kwinjira hera hahera ngo bakore imirimo y'ubutambyi basinze. Mu by'ukuri, nyuma y'uko abahungu bombi ba Aroni bapfuye mu gitabo cy'Abalewi igice cya 10:1 kugera ku 2, Imana yashyizeho ko abantu batagomba kuza mu nzu y'ubutambyi banyweye. Iyi kandi nayo mpamvu abantu bahurizaho yaba arateye Imana kwicisha abahungu ba Aroni umuriro, ubwo batambaga umuriro utemewe igihe bari bakimara kurobanurirwa umurimo w'ubutambyi. Kwirinda inzoga cyangwa se vino byakorwaga mu isezerano rya kera, ariko mu gihe runaka abatambyi bari bamwe muri abo ntibemererwaga kwinjira ahera hahera ngo bakore imirimo y'ubutambyi basinze. Mu by'ukuri, nyuma y'uko abahungu bombi ba Aroni bapfuye, Abalewi igice cya 10:1 kugera ku 2, Imana yashyizeho ko abantu batagomba kuza mu butambyi banyweye. Iyi kandi nayo mpamvu abantu bahurizaho yaba arateye Imana kwicisha abahungu ba Aroni umuriro, ubwo batambaga umuriro utemewe igihe bari bakimara kurobanurirwa umurimo w'ubutambyi. Ikindi cyiciro cy'abantu birindaga inzoga mu gihe runaka ni Abanaziri. Kubara igice cya 6:1 kugera ku 21. Ntabwo bari Abanaziri ubuzima bwabo bwose, ahubwo bagiraga indahiro y'ubunaziri mu gihe runaka. Ntibogosha umusatsi, ntibegera intumbi, ndetse banirindaga ibinyobwa bisindisha mu gihe umuhigo w'ubunaziri wabagurangiye, bagakomeza ubuzima bwabo busanzwe. Kereka Yohana Umubatiza niwe Imana yabwiye nyina na se ko atazakora kuri vino na hato, kandi ubuzima bwe bwose ntiyigeze anywa inzoga. Niyo mpamvu bavuze ko Yohana Umubatiza taryaga kandi ntanywe, bakamugereranya na Yesu wari umeze nk'umusore wishimye, waryaga igihe cyose, agahura n'abantu ndetse agasangira nabo. Nayo mpamvu bavuze ko Yesu yasangiraga n'abasinzi, ariko impamvu nta yindi ni uko ubunaziri bwakorwaga mu gihe runaka uretse Yohana Umubatiza. Mu by'ukuri yisoma ibi ushobora kuvuga uti, wow, burya Imana yemera ko tunywa inzoga. Nyamara nabwo Imana yaburiraga abantu kutanywa ibisindisha nk'uko tugiye kubireba. Yesaya igice cya 5:11 haravuga ngo, bazabona ishyano abazindurwa no kuvumba ibisindisha, bakaba ari cyo biririrwa, bakabirarira inkera kugeza aho bibahindura nk'abasazi. Imigani igice cya 20:1 naho haravuga ngo, vino ni umukobanyi, inzoga zirakubaganisha, kandi ushukwa nabyo ntagira ubwenge. Naho haba ku gice cya 2:15 haratubwira ngo, azagusha ishyano uha umuturanyi w'ibyo kunywa, nawe umwongerera ubumara bwawe bukamusindisha kugira ngo urebe ubwambure bwe. Haracyariho abantu baha abantu inzoga kuva mu gitondo kugeza nimugoroba, bakareba ubwambure bwabo cyangwa bakabyungukiramo kubakoresha imibonano mpuzabitsina. Urugero ni Nowa, itangirira 9:25. Igihe yari yasinze arangije ava mu rubyaro rwe, yatumye umuhungu we akora ikintu kidakwiriye maze imuviramo kuvumwa. Ibi kandi tubizi kuri Loti n'abakobwa be, itangirira igice cya 9:31-32. Abakobwa be baramusindishije maze baryamana nawe.
tubona kandi kwa Amunoni yishwe azira gusinda, kuko umuhungu wa Dawidi Abusalomu yari azi neza ko Amunoni yasinze aramusohora amutsindaho. Gitabo cya kabiri cya Samweli gice cya 13 murongo wa 20 kugera kwa 39. Bibiliya inatwereka ko umwami washakanye na Vashiti kuko yari yasinze yamusabye ko yakiyerekana imbere ye mu birori. Sibwo yanze bikarangira mukuye ku mwanya w'umwamikazi. Zimwe mu ngorane n'akaga biterwa n'inzoga bigaragara mu gitabo cy'imigani gice cya 23, aho bavuga ingaruka 10 zizanwa no kunywa inzoga mu gihe cy'isezerano rya kera. Imigani gice cya 23:29 hatangira havuga ngo: ninde ubonye ishyano, ninde utaka, ninde ufite intonganya, ninde wiganyira, ninde ufite inguma zitagira impamvu, ninde utukuza amaso. Aha turabona ingorane 5 cyangwa ingaruka zo kunywa inzoga 5. Iya mbere, agahinda. Abantu banywa inzoga bakanasinda bahura n'intimba, bahura na gahinda. Abantu bahura n'ibihombo nyuma yo kunywa inzoga, bamwe bararakara bakigomeka bagahinduka abanyarugomo, kandi bamwe batana n'ababo kubera kutita ko bakunda n'aba bari hafi. Abantu bafite agahinda baterwa no kunywa inzoga. Ingorane ya kabiri ni intonganya. Inzoga yinjira mu miryango isanzwe yishimye ifite iterambere n'ubusabane, ikahasiga kurwana, gutongana, urugomo n'ibindi. Mu miryango myinshi ikunda kurwana ntabwo ari ukubera ko haba hari ikintu cyabaye kibi, ahubwo benshi babiterwa n'ubusinzi. Ibintu bikazamba, polisi na ribu bakaza guhosha, bamwe bagafungwa, yewe ntawarubara. Ingorane ya gatatu, imburanya no kwivovota. Abantu benshi basinda bumva igihe cyose bafite icyaha, ndetse bahora bumva bakora bibuzanije, bityo benshi bikabatera gufata imyanzuro itarimo ubushishozi, kenshi n'abagiraho ingaruka ndetse n'imiryango yabo. Ingaruka ya kane ni ibikomere bidafite impamvu, bifitanye isano n'urupfu ndetse n'ibindi byago bizanwa n'inzoga. Urugero ni nk'ubwicanyi, impanuka zo mu rugo n'izo mu muhanda. Yewe abantu bakora ibintu bibi bitewe no kunywa inzoga, yewe hari n'abiya ku buzima bwabo bitewe no kubatwa n'ubusinzi. Ingorane ya gatanu ni ugutukura amaso. Bifitanye isano n'ibibazo byo mu mutwe cyangwa se indwara zo mu mutwe. Inzoga hari aho itera kubura ibitotsi, amaso agatukura. Ikibabaje ni uko abantu banywa inzoga kugira ngo abone umunezero, kandi bikarangira ari bwo babuze ibyishimo cyangwa babibona bikaba bikeya. Umunezero n'ibyishimo tubona mu nzoga n'iby'igihe gitoya. Nidusoma neza mu gitabo cy'imigani gice cya 23:32 dusanga hagira hati: amaherezo iryana nk'inzoka, igatema nk'impiri. Ibyo bivuze ko inzoka irekura uburozi. Ingorane ya gatandatu ni uburozi bwo mu mubiri. Inzoga zifitanye isano n'ikintu gitera kanseri nyuma y'umuvuduko ukabije w'amaraso, kwiheba ndetse n'ibindi. Wakibaza uti kuki abantu baruka nyuma yo kunywa inzoga nyinshi? Ni uko igifu kiba kitumva neza ku bwonko bubasha gukuramo uburozi buba bwakinjiyemo. Ikintu gikunze kubaho igihe umuntu ariye ibiryo byanduye. Uko kuruka biterwa n'igifu kiba gisohora uburozi buba bwakinjiyemo. Bibiliya bivuga neza ngo n'ubumara bw'inzoka. Imigani gice cya 23:33 haravuga ngo: amaso yawe ukayahanga ku by'inzaduka, kandi umutima wawe ukavuga ibigoramye. Iyi ni ingorane ya karindwi iterwa no kunywa inzoga, ariyo iby'isoni nke no kubona ibitariho. Ubusambanyi no gukora iby'isoni nke biterwa no kwemerera isi y'ibigoramye yinjirana ndetse igategeka umutima wawe. Reba icyo inzoga zikora: yambura umuntu ububasha bwo kwikontorora, kandi inshuro nyinshi iganisha umuntu mu mitego y'ibyaha bitabarika.
harimo nibyo byavuzwe by'isoni nke ndetse n'ubusambanye. Imigani igice cya 23 murongo wa 34 kugera kwa 35 haravuga ngo nukuri ukazengerezwa nk'uryamye mu nyanja hagati cyangwa nk'umuntu uryamye hejuru y'umuringoti wo kunkuge ukavuga uti bankubise nyamara ntacyo mbaye bampondaguye kandi sinumvise ndakanguka ryari ngo nongere nge kuvumba. Ingorane ya 8 iterwa no kunywa inzoga nuko umubiri uba nk'ikinya cyangwa se ugasigara udandabirana. Umubiri wawe uhinduka udandabirana iyo unywa inzoga nyinshi, uhinduka uhungabana, ntushobora kugenda neza, ntushobora gutekereza neza, mbese ntubutekanye. Ingorane ya 9 ni ugupfa kw'ibyumviro by'umubiri. Ni nkaho bavuze ngo bankubise ariko sinigeze numva, bampondaguye ariko sinabimenye. Mu by'ukuri utakaza ibyumviro by'umubiri, utakaza ibyumviro Imana yaguhaye. Inzoga zirabicecekesha burundu. Ingorane ya 10 cyangwa si ya nyuma ni ukubatwa, addicting, kuba imbata y'inzoga. Inzoga zirabata cyane. Imigani 23 murongo wa 35 hasoza hagira hati nzakanguka ryari ngo nongere nge gushaka ikindi kinyobwa cyangwa se nongere nge kuvumba inzoga. Hejuru y'icyo bibiri yivuga ku nzoga, reba ibyo umugani w'abashinwa uvuga no gukoresha ijambo ry'icyongereza ngo first the man takes a drink then the drink takes the man. Ni nkuko mu Kinyarwanda tugira imvugo ngo uyikura mu icupa ikagukura mu bagabo. Inzoga ibata umuntu ikamutegeka ikamugira umusinzi. Nibyo tubona mu Isezerano rya kera, tuhabona gukoresha inzoga no kunywa vino. Ariko reka turebe mu Isezerano rishya, turahabona impamvu 10 zo kwirinda inzoga. Nawe nuzitaho bizakubera umugisha. Yohana Umubatiza ntiyanyweye vino kubera ko yari umunaziri kuva kiva mu nda ya nyina, ndetse na nyina ntiyemerewe kunywa vino amutwite kugeza avutse. Ariko tubona ko Yesu kugeza ku iherezo ry'ubuzima bwe bamuhaga inzoga bagambiriye kumwongerera uburibwe mu mubiri we. Mariko gice cya 15 murongo wa 23. Ariko igitangaza cya mbere Yesu yakoze kwari uguhindura amazi vino, divayi cyangwa inzoga. Hari n'abadatinya kuvuga ko yakoze inzoga. Iki rero cyabereye Kana y'i Galilaya nicyo kigora abakristo benshi bemeye kuzibukira inzoga. Ariko ikibitera nta kindi ni uko akenshi twebwe dushaka gutegeka Bibiliya ngo ihamanye n'ubuzima bwacu, aho kuyereka ngo abari iduha umurongo w'ubuzima cyangwa ngo tureke umwami atuyobore mu rugendo rw'ubuzima. Nk'urugero usanga abantu benshi bavuga ko kiriya Yesu yakoze atari inzoga ngo ahubwo ni umutobe. Nyamara biterwa n'uko tutareka ngo Bibiliya ivuge, ahubwo twebwe tuyitegeka kuvuga ibyo dushaka. Ijambo vino ryakoreshejwe ni oinos, riva mu Kigiriki. Ni kimwe n'iryakoreshejwe mu Befeso 5:18. Havuga ngo kandi ntimugasinde inzoga zirimo ubukubaganyi, ahubwo mwuzura umwuka. Niba uyu wari umutobe w'inzabibu ushobora gusindisha, kuko uvuga vino isembuye bivuze ko ari inzoga. Ariko ibi bitera ikindi kibazo. Yesu yaba aratije umurindi ubusinzi kubera ko vino yakoze yari nziza kuruta ya mbere? Ni ikibazo buri wese yakwibaza. Tubona ko Bibiliya yanga ubusinzi ndetse n'umururumba. None Yesu niwe yaba yaravuguruje iki ijambo ry'Imana rivuga? Aha tugomba kumva ko kuba umuntu yakora ibintu abandi bakabikoresha nabi bidatuma uwabikoze biryozwa. Ese ye, umuntu wakoze icyuma aryozwe ko ari abakicishije abantu? Umuntu wakoze imbunda bivuze ko ariwe nyirabayazana w'ubwicanyi bwose bubera ku isi? Kuko Imana yaremye amabuye niyo yateye Kayini kuyicisha muri umuntu we Abeli. Kubw'ibyo
Nta wakemera ko Yesu yamamaje ubusinzi ubwo yahinduraga amazi divayi i Kana y'i Galilaya. Guhindura amazi divayi mu by'ukuri byari ugusohoza ubuhanuzi. Ntabwo duhita tubyumva mu muco wacu, ariko mu muco wabo byahamyaga ukuza kwa Mesiya. Yeremiya igice cya 31 umurongo wa 12. Nabo bazaza baririmbire mu mpinga y'i Siyoni bashikiye ubuntu bw'Uwiteka, ndetse bahasanga ingano na vino n'amavuta ya Elayo. N'ubwagazi bw'umukumbi n'ubw'ubushyo, ubugingo bwabo buzamera nk'umurima wavomerewe, kandi ntabwo bazasubira kugira umubabaro. Amosi igice cya 9:14 yavuze kandi ku Bisiraheli ko bazatera uruzabibu bakanywa vino yarwo, avuga kuza kwa Mesiya. Kuza kwa Mesiya gufatanye n'imigisha ya vino nyinshi sendereye, ni nacyo cyatumye gitangaza cya mbere Yesu yakoze cyari uguhindura amazi divayi. Impamvu nuko ari umuco wabo, yewe naho bahera babeshyera Yesu ngo yari umunywi w'inzoga. Matayo igice cya 11:19. Umwana w'umuntu aje aryanywa, bagira bati dore iki kirura cy'umunywi w'inzoga, inshuti y'abakoresha b'ikoro n'abanyabyaha, ariko ubwenge bwerekanwa n'imirimo yabwo. Yesu ntabwo ari umunywi w'inzoga, ariko ubuzima bwe butandukanye n'ubwa Yohana Umubatiza. Yesu ntabwo ari umunywi w'inzoga, ariko ubuzima bwe butandukanye n'ubwa Yohana Umubatiza. Yesu Kristo ntiyabayeho nk'umunaziri. Yararyaga, yajyaga mu birori, akajya mu bukwe n'ibindi birori. Yesu yari umuntu wishimye umugereranyije na Yohana Umubatiza. Ntabwo ari ubwa mbere kandi muri Bibiliya abantu bashinzwa gusinda. Hana yashinzwaga gusinda kandi abeshyerwa. Intumwa za Yesu zavuzwe ko zasinze ku munsi wa Pentekote kandi atari byo. Yesu rero ntabwo yari umusinzi, kuko ubusinzi bwari bujijwe haba mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya. Tugomba kumva ko icyo gihe vino yari isembuye, ariko byanze bikunze ntabwo ari ku rwego rw'inzoga z'ubu. Nibyo, yari vino isembuwe, ariko kandi tukaba dukabije kuvuga ko vino y'icyo gihe yari iri ku rwego rumwe na za divayi za none, aho umuntu asoma miligarama nkeya agatangira kugaba imisozi, ibiyaga, bibaya n'ibisiza, kandi akiba mu nzu akodesha. Yewe, umugati na vino ntago byari icyaha, ariko umururumba n'ubusinzi Uwiteka arabyangana n'ubu. Yesu wahinduye amazi kuba divayi nk'igitangaza cye cya mbere, ni nayo wamaganaga ubusinzi, nk'uko tubibona muri Matayo 24:48 kugeza kwa 51. Avuga ku byerekeye umugaragu w'umusinzi utarabashije kwitegura kugaruka kwa shebuja, ari nako bizagendekera abasinzi buno munsi. Luka igice cya 12:45. Kristo atwigisha kwirinda ubusinzi. Luka 21:34 havuga uburyo ubusinzi buzabuza benshi kwitegura kugaruka kwa Yesu. Yewe, tunarebye mu nyandiko z'intumwa ze, tubona Pawulo mu Baroma 13:13 atubuza kugendera mu businzi n'ubusambanyi. Abaroma 14:21 hatubwira kwirinda icyo ari cyo cyose cyakangiza ubuhamya bw'abizera, yavugaga cyane cyane ku nzoga. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 5:11 havuga ko niba umwizera asinda tutagomba kwifatanya nawe. Naho urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto 6:10 havuga ko umusinzi atazaragwa ubwami bw'Imana. Abagalati igice cya 5:21 havuga ko imirimo ya kamere nk'ubusinzi bizabuza umuntu kuragwa ubwami bw'Imana. Abefeso 5:18 ho hatubwira ko uwizera mu cyimbo cyo gusinda akwiye kuzura umwuka wera. Naho urwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike cya 5:6-7 abakristo bagomba kuba maso kandi bakirinda ibisindisha. Naho urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo cya 3:2-3
havuga ibyerekeye abepiskopi n'abakuru ko bakwiye kwirinda ibisindisha bakanagira gahunda. Naho urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya gatatu n'umurongo wa munani, abadiakoni nabo ntibagomba kunywa inzoga, mu gihe Timoteyo wa mbere gatatu cumi na rimwe hatubwira ko n'umugore wa diakoni agomba kwirinda inzoga. Tito igice cya kabiri murongo wa kabiri kugera ku wa gatatu, Pawulo ahugura abagore bakuze mu itorero ko bagomba kuba icyitegererezo kandi ntibagomba gutwarwa n'inzoga nyinshi. Urwandiko rwa mbere rwa Petero kane gatatu kane havuga ubuzima bw'ahahise bw'ubusinzi ko butagifite umwanya mu mibereho ya Gikristo. Tuvuye mu byo biri yivuga, hari inyandiko z'abahanga babiri, umwe ni Tony undi ni Max, nabo bavuga ku nzoga. Tony Evans aravuga ati, kunywa inzoga ntago byamaganwa rwose muri Bibiliya. Divayi ikunze kugaragara mu isezerano rya kera n'isezerano rishya mu gihe cyo kwizihiza ibirori. Cyari ikinyobwa gisanzwe kubera kubura uburyo bwo gusukura amazi mu bihe bya kera. Nyamara ariko ubusinzi bwamaganwa byimazeyo mu byanditswe byera. No Max Lucado aravuga ati, ikintu mpamya ni iki, sinigeze numva umuntu avuga ngo iyo nkweye byeri numva nguwe neza nkamera nka Kristo nkumva mwegerejwe. Ukuri ni uku ngo nta muntu ubasha guhuza byeri n'imyitwarire ya Gikristo. Aya ni amagambo twagerageje guhuza mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya. Muri ibyo bihe byombi nta na hamwe ubusinzi buhabwa intebe. Nyamara ntitubona ahantu berura ngo bavuge ngo kunywa inzoga ni icyaha. Nubwo bimeze bityo ariko, hari impamvu zitari nke zateye abakristo gufata icyemezo cyo kwirinda inzoga, vino n'ibindi bifite aho bihuriye no gusinda. Inzoga ntizitanga ibyo zisezeranya abantu. Umuntu umwe utazwi izina yaravuze ati, abantu banywa inzoga kugira ngo bahunge ibibazo, ariko bikagwira. Abantu banywa inzoga bashaka umudendezo, ahubwo bagahinduka imbata. Abantu banywa inzoga ngo biyibagize ibibazo, ariko ntibatane nabyo. Abantu banywa kugira ngo bumve bari mu yindi si nziza, ariko bakarangiza bagiye habi cyane. Abantu banywa inzoga kugira ngo bashire ubwoba, bavuge neza bashize amanga, ariko bamwe bakavuga ibiterekeranye. Abantu banywa inzoga ngo bagire icyizere, ariko bagasoreza mu gushidikanya. Abantu banywa inzoga ngo zibatere ubutwari, ariko bagatinya. Abantu banywa inzoga bashaka kuruhuka mu mutwe, ariko bakabura umutuzo. Abantu banywa inzoga bibwira ko bagira imbaraga, ariko bagacika intege. Bityo inzoga nta na rimwe itanga ibyo isezeranya abantu. Impamvu ya kabiri ni uko Imana idutabara mu bibi ikanatubatura no mu businzi. Abantu benshi Imana ibakura mu bubata bw'inzoga, kandi benshi muri bo batangiye banywa gakeya. Abantu benshi abaswe n'inzoga batangiye banywa mu kigare cy'urungano, bumva ko ari uburenganzira bwabo kunywa inzoga, barinda bageze igihe batakibasha kuzitegeka. Bamwe zarabangije, abandi zibashyira mu nzu z'imbohe, zikingurira abadayimoni barabinjirana. Ariko kubw'urukundo rw'Imana igenda ibakuraho hose binyuze mu kubwirwa ubutumwa bwiza bakihana ndetse no kugirwa inama. None ni iyihe mpamvu wemera kwishyira ahantu horoshye guterwa n'abadayimoni, bakakubatisha inzoga maze bikakuzanira uruhererekane rw'imivumo ku bawe? Inzoga yibasira ubwonko, kandi Imana ishaka ko tuyiramya n'ubwenge bwacu bwose, ariko inzoga ntizakwemerera kuramya Imana kuko zitajye ku bwenge, maze Imana yabura umwanya ntiyongere kukuvugisha ikigendera. Ntushobora kugira imitekerereze mizima udafite umubiri muzima. Muri Tito gice cya mbere n'umurongo wa gatandatu, Bibiliya ivuga ko tugomba kugira ibitekerezo biri ku murongo.
kandi ibyo bisaba gutanga ikiguzi kugira ngo bigereho. Nuko umubiri wawe nawo uba utariho umugayo. Ntushobora kugira ibitekerezo byiza niba wemereye ubwoko bwose bw'uburozi kwinjira mu mubiri wawe. Nkuko twabirebye mu migani ko kunywa inzoga ari ubumara bw'inzoka, ni nayo mpamvu abantu baruka iyo banyweye inzoga, kuko umubiri uba wikiza imyanda yinjiye mu nda. Inzoga zinaniza imikorere y'umubiri. Nkuko twabonye ko inzoga zisinziriza ibyumviro by'umubiri, niko abantu benshi banywa inzoga ngo bajye mu kinya cyangwa biyibagize uburibwe bafite. Nyamara inzoga ntabwo ari imiti yawe, kandi ugabanyije kuyitekereza gutyo uzasanga idakenewe rwose. Usanzwe abakristo bafite imiti. Uwa mbere ni ubusabane bagirana n'Imana, hanyuma wagira ikibazo cy'umubiri ukagana kwa muganga. Inzoga ntizibasha gukemura ibibazo byinjira mu mwuka cyangwa mu mitekerereze. Hari ibibazo bikenera kuruhuka bihagije, hari ibisaba ubujyanama, ibisaba kwaturuka vuga, ndetse n'ibisaba kuvurwa n'abaganga. Ntukemere ko inzoga zica ibyumviro byawe by'umubiri. Ntukazigire ikigirwamana, kuko zizahora zigutenguha. Inzoga zimura umwuka wera. Uko urushaho kunywa inzoga, niko umwuka wera arushaho kuguhunga. Uko urushaho kugirira inyota inzoga, niko urushaho gukena umwuka wera. Bibiliya iravuga ngo ntimugasinde inzoga, ahubwo mwuzure umwuka wera. Imwe mu mpamvu yizewe abantu mu isezerano rya kera bemererwaga kunywa vino ni ukubera ko batagiraga amazi meza. Ariko ubu dufite vino nshya, ariyo mwuka wera. Icyo tuvuze aha si ukuguciraho iteka ngo wanyweye ikirahure cya vino cyangwa se cy'inzoga, ahubwo turagutera umwete ngo ubeho ubuzima bw'abanaziri, ubeho ubuzima bwiyeguriye umwuka wera, kandi ubuzima butategekwa na vino. Inzoga zambura umuntu kwirinda no kwigengesera. Imwe mu mbuto z'umwuka wera ni ukwirinda. Kandi iyo utagendera mu mwuka, ntubasha kwirinda cyangwa kwigengesera. Iyo wasinze, ntuba ukiyobora. Ufite ikindi kikuyobora, ari cyo inzoga. Kandi rwose ntabwo inzoga ari ikimenyetso cy'ubuzima buyobowe n'umwuka. Ibyo kujya mu ijuru no kutazajyayo ku munywa w'inzoga, ibyo bizwi n'Imana, ariko kandi ni ikimenyetso ko uwatari umwigishwa wa Kristo Yesu. Kubera ko umwigisha wa Yesu ariyanga, ntiyita ku bya kamere, yabambye iruba no kwifuza, abaho ubuzima bubambwe, yirinda imibereho ya kamere y'umubiri. Nta murongo n'umwe muri Bibiliya ushyigikira ubuzima bw'ubusinzi. Ubusinzi buri mu bizatuma abantu bataragwa ubwami bw'Imana. Imbuto z'umwuka zirimo kwirinda. Ubuzima bw'umwigishwa wa Yesu ni ukwiyanga akikorera umusaraba, ntabwo ari ugukora ikintu cyose kamere yifuje. Y'abakristo basoma gakeya bagenda bahenebera. Buri gihe zitangira ari inzoga gusa, ariko uko bukeye n'uko bwije zikazana n'ibindi bitateganijwe. Dusubiye inyuma ku byavuzwe mu migani, niho urubyiruko rutakariza ubusugi n'ubumanzi. Nizo ziteranywe gushyira ubuzima mu kaga kuko basinze, abandi bakishara mu bikorwa by'urugomo, ndetse hakagira n'abahatakariza ubuzima. Nyamara byaratangiye umuntu asoma gake akanagasomana ubupfura. Kunywa gake rero biganisha ku guhenebera. Abasinzi ntibazara ku bwami bw'Imana. Bibiliya ntitanga igisobanuro cyeruye cyo gusinda. Ni inshingano za buri mukristo rero kudacungira hafi aho umurongo ugarukira ngo utagwa, ahubwo akwiye kuguma kure cyane y'umurongo bishoboka ngo bitazamuviramo intandaro yo kugwa. Bisobanuye ko intego atari uburyo wegera icyaha ngo ntugwe kuko ufite imbaraga, ahubwo intego ni uburyo uba hafi ya Kristo kugira ngo utazagera mu byaha. Rero ntabwo nkeneye kunywa gake ngo ntasinda, ahubwo nkwereye kwakira Kristo ngo mbeho ubuzima bwuzuye umwuka wera. Kunywa kwanjye nubwo kaba gake bishobora gusitaza abandi. Hariho abantu bagira intege nke ku bigendanye n'inzoga, bahora barwana intambara nazo. Birashoboka ko nanywa kirahure kimwe kandi ntikigire icyo kintwara, ariko ku bandi bishobora kubabera igisitaza kinabinjiza mu byaha.
dufite umudendezo muri Kristo Yesu nibyo, ariko uwo mudendezo ugengwa na bene data. Abarome 14:21. Kuko sindiho ku bwanjye, ahubwo ndiho ku bw'Imana no ku bw'abandi bantu. Mfite inshingano zo gufasha abandi kugendera mu kwera no kudasinda, kuko nibyo urukundo rudusaba. Icyanyuma ni uko icyo abayobozi bakora mu buryo bworoheje abandi babikora cyane. Abantu benshi bavuga ko batarwanya kunywa, ahubwo barwanya gusinda, batitunywa mu rugero. Ariko uko kunywa mu rugero hari abantu bigiraho ingaruka. Wa muyobozi we, ibyo ukora mu buryo bwiyubashye, abantu bazabikora mu kajagari. Uwo ubasha kunywa mu rugero ariko abakureba nta rugero bagira, ahubwo barakabya. Bayobozi, bashumba, namwe mufite ijambo mu matorero, ibyo mukora bigira ingaruka ku bandi. Bityo rero mukwiye gukoresha ubwo bubasha neza. Mu gusoza, kunywa inzoga ni ingingo itavugwaho rumwe. Ariko iyo benshi bishoye mu kunywa inzoga, usanga bahura n'ibibazo by'imyitwarire, imibereho n'imyitwarire ibategeka kuruta uko biyobora. Iyi myitwarire ikunze kugira ingaruka ku miryango y'abasinze, inshuti, abaturanyi ndetse n'abandi. Kubera iyo mpamvu, ntukwiye gusinda inzoga, ahubwo ukwiye kuzura umwuka wera. Yesu araguhagije. Ukwiye kubaho ubuzima bwera kandi bw'abanaziri. Wakoze wakurikiye isobanukirwa uyu munsi. Ikiganiro cyacu tugishoreje aha. Ushaka kugira icyo twungura, watwandikira igitekerezo cyawe muri commentaire cyangwa kuri contact ubona hepfo aho ngaho. Kanda subscribe kandi unakoreshe ya ku bandi. Imana ibahe umugisha, turabakunda.